Urea iminsi twamaze hano twamaze iminsi twiga impagarica y'umuntu yose. Ari ihwanya n'inkingi ya kangahe ya mbere. Murabyumva? Iyo bavuga ubusonga ni igisonga kizima. Ni umuntu wamaze gukiranuka twamaze kumva umuntu umunyabyaha yatsinzwe n'ubunyacyaha bwe Imana ikamurengera uwo muntu ahinduka igisonga kizima. None uwo muntu wamaze guhinduka inkingi ya kabiri yubahiriza igihe. Niba tuvuze ngo turahurira hano saa kumi abayagize gute yahageze yubahiriza igihe. Inkingi ya gatatu ni impano. Mubonye ko abaririmbyi baturirimbiye indirimbo nziza bafite impano zo kugira gute. Nawe hari impano ufite, buri muntu wese afite impano Imana yagize gute. Iyo mpano wahawe rero umaze kwiyunga n'Imana, iyo mpano ikorera iki? Ikorera Imana. Inkingi ya kane ni ubutunzi bwacu. Umuntu Yesu yagiriye neza ntabwo yakima Uwiteka ubutunzi bwe. Baravuze ngo nutabasha kujya kure ngo wambuke n'inyanja wafashisha iki? No gutura iki? Hano hari amagambo ari mu gitabo cy'ubusonga nabwo. Inama ku busonga baratubwiye ngo ku cyigisho cya munani. Nshuti zanjye, itorero ry'ukuri baratubwiye ngo mwumve aya amagambo arakomeye. Ngo umwizera wese akwiriye gukunda itorero abikuye ku mutima. Akwiriye guharanira ko rigubwa neza. Rizagubwa neza Albertina afite za nkingi zose. Rizagubwa neza nawe za nkingi zose uzigira ute? Uzifite kandi uzubahiriza. Ngo kandi akwiriye kwiyumvamo ko ari inshingano ye yera kwifatanya n'itorero kubera yuko byamugirira umumaro aramutse abyihitiyemo. Ngo kuko n'ubundi rishobora kugera kuri byinshi bisumbyeho kandi ritamufite. Amagambo ntateye ubwoba. Itorero ryagera kuri byinshi kandi ritagize gute. Ndakwinginze ngo ngwino umufatanyabikorwa n'iki? Zana impano yawe tuze tube dufatanye. Dufatanye nk'uko iyi ndirimbo yari igize gute. Ngo itorero ry'Imana rigira gute? Rirafatanya, dufatanyirize hamwe kandi ni ukuri umwanzi azatsindwa. Ngo umuntu wese ufite ubushobozi bwo kugira icyo akora mu murimo. Buri wese afite ubushobozi bwo kugira icyo akora mu murimo w'Imana. Niba murabyumva? Buri muntu ntihakagire uvuga ngo si nkanjye nakora iki. Ndakubwiza ukuri, ufite ubushobozi bwo kugira icyo ukora mu murimo w'iki w'Imana. Ngo hari abantu bakoresha amafaranga menshi mu bintu byo kwinezeza bitari bikenewe. Ngo bashimisha ipfa ryabo ariko bakumva ko kugira icyo batanga cyo gushyigikira itorero bibabereye umutwaro ukomeye. Sinzi niba mwebwe inaha wenda mubikora ariko iyo ruguru mu mujyi biteye ubwoba. Umwana aruzuza umwaka bagakora iki? Bagakora aniveriseri. Biriya bintu nabonye iriya keke ubanza ibiri hagati mu 15,000 si byo? Ibiguri 15,000. Umwana bakamurundaho ibintu naravuze nti mbega ngo turariganywa. Ari amafaranga utanga iyo kubikora simbihakana. Bikora ariko amafaranga ugiye gutanga ubanze uyabarire noneho nurangiza ufate angana nk'ayo ugiye gukora ubanze uyatange mu murimo w'iki? Tetereza umwana umuhaye 15,000 bya keke, siko bimeze? Umuguriye imyenda. Hari n'ibindi bintu bazana ku ruhande. Mujya mubibona? Ukanezeza ipfa ryawe, aha bagusaba amafaranga yo gushyigikira umurimo w'Imana, ukavuga ngo ntayigize ute? Biriho cyangwa ntibiriho? Ni ukuri Imana iduha ubwenge. Narababwiye ngo umwana w'ibigaragara ushobora kumushaka ukamubura. Ariko umwana wo mu mwuka, Imana yaravuze ngo senga nurangiza ukore ku butunzi bwawe. Ndamuzana. Wari utabasha kujya kure wafashisha amasengesho no gutura iki? Umwana w'Imana akagira ate? Akaboneka. None turanga kubikora tukajya kunezeza iki? Ipfa ryacu. Imana yo mu ijuru iduha ubwenge bwo guhitamo igikwiriye.
Ngucho icyo batanga cyo gushyigikira itorero ngo bibabereye umutwaro ukomeye. Ugasanga bashimishwa no kubona inyungu zivuye ku migisha iboneka muri iryo. Ariko bagahitamo gutererana abandi ngo babe aribo bishyura ibyo rikeneye. Amagambo arakomeye. Kandi itorero ngo rigira umumaro akenshi riragushyingira rikanagushyingura. Abantu iyo barikeneye baza barigana, ariko bagira ibyo bagusaba kugira ibyo ukora ngo ritere imbere, ukajya hehe? Ukajya ku ruhande. Ariko ijambo ry'Imana riravuze ngo nubwo utaboneka ryo rizagira gute? Rizahagarara, rizakomeza, rigire gute? Sikumbona mundeba nawe. Amagambo mvuga se n'ayanjye. Mwekundakarira pe, aya magambo arakomeye. Nyasoma numvaga ateye ubwoba mu mutima wanjye. Turimo turashaka ibyo kwinezeza, ariko itorero ryavuga ugasanga biteye ubwoba. Nimugoroba twize uburyo dutanga kimwe mu icumi n'amaturo. Nasomye amagambo avuga Yesu batura amaturo, haje umukecuru ufite amasenge angahe? Abiri. Arayatanga, yatanga imbere y'Imana. Ntabwo Imana iganya ngo uri umukene ntacyo ufite, ntikwaka ikitaguhaye, ariko gito yaguhaye gikiranukemo. Twabonye ko abakiranuka muri Maraki gatatu, twabonye ko ari ibyaha ngo ibyaha by'abantu biba Imana, by'abantu b'Imana bagira ubugugu ku by'Imana. Abantu b'Imana Imana iradufite, ariko ni ukuri ugasanga umuntu ukwezi kurashize, ukundi gukubiseho, ukundi kuraje, nta resi igaragaza icyo wagize ute. Siyo Mana yarapfuye, nta kikinjiza mu rugo rwawe, kaba gato kaba kanini. Twabonye ko iyo ufite ijana utanga icya cumi cyangahe? Cy'icumi. Waba ufite 500 ugatanga angahe? 50. Ariko abashyitsi babyumve cyane. Waba ufite 100 ugatanga angahe? 10. Waba ufite 50 ugatanga, 500 ugatanga angahe? 50. Waba ufite 1000 ugatanga angahe? 100. Nshuti yanjye, nuko kimwe mu icumi ubu ufite byawe. Waba ufite inka 10 ugatanga zingahe? Waba ufite 20? Abashyitsi muri murabyumva, mugira gutya twumve ko murimo mubibara neza. Mugira gutya ariko murumva bigoye se? Ntabwo Imana ikwaka ikitageze gute? Abizera murabyumva, musanzwe mubyumva. Imana iduhe kubyumvira ku murongo wabyo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Aya magambo narayasomye irakubwira ngo naho waba ngo umwizera wese akwiriye gukunda itorero abikuye ku mutima, ngo akwiriye guharanira ko rigubwa neza. Uyu munsi dufata icyemezo, wumve ko itorero ryagira gute. Twasomye amagambo mu byakozwe n'intumwa 27 umurongo wa 30. Ngo nitugende batubwiye, reka magere masoma. Ari amagambo yavuze ngo nimufate amasaka muyashyire hehe? Tuyashyire mu nyanja. Ngo niturye duhage. Ni 27, igice cya 27 umurongo wa 38. Ngo bamaze guhaga baroha amasaka mu nyanja ngo kugira ngo borohereze inkuki. Bamaze kugira gute? Nimureke turye natwe duhage. Kuroha amasaka mu nyanja, iyo umuntu w'Imana amaze kugirirwa ubuntu n'Imana, agenda abwira abandi icyo Kristo yagize gute, yamukoreye. Tukorohereza hano baravuze ngo maze borohereze inkuki. Uyu munsi izina ry'Imana ratukwa mu bapagani kubera abandi, kubera twebwe. Ariko niturya tugahaga, izina ry'Imana tuzaryorohereza umutwaro wo kurituka, sibyo? Mureke twifatanye n'itorero ry'Imana rye kugawa, ahubwo twunge ubumwe naryo, tuzabane mu bwami bwa hehe? Bw'Imana. Hari andi magambo yanejeje, ariko reka mbabwire amagambo atuma mwumva umugambi Satani aba adufitiye kugira ngo tudatanga kimwe mu icumi n'iki n'amatungo. Aya magambo reka nyasome, ari mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze. Ni amagambo akomeye. Baravuze ngo
ngo gukunda kurarikira ubutunzi ako ndihuta baravuze hano hepfo ngo uko abayoboke ba Kristo bazegurira ubutunzi buruseho mu murimo we niko bazanarushaho gusenya ubwami bwacu badutwara abayoboke bacu ubwo ni satani ugira ute mwijuru satani ngo yaremesheje inama arije abwira abantu uko abayoboke ba Kristo barushaho gutanga ubutunzi bwabo ngo niko barushaho kubatwara iki kandi twabonye ko nutanga kimwe mu icumi n'amaturo ukanasenga abana b'Imana bazakizwa sibyo satani nawe rero afite ubugambi wo kumva ko nituramuka tubikoze tuzarushaho gutwara kubatwara abantu baraje avuga nguko bategura amateraniro ahantu hanyuranye iki gihe habaye amateraniro ngo niko badushyira mu kaga ngo niyo mpamvu mukwiriye kuba maso niba bishoboka muteze umuvurungano n'urujijo wa murabyumva urumva inama satana ateza ngo musenye urukundo bakundana hagati muri bo kandi indirimbo iratubwiye ngo tugira gute itorero ry'Imana rigira gute rirafatanya ngo muce intege kandi mukure imitima abagabura babo kuko tubanga ngo mushyire inzitwazo zumvikana zose imbere y'abafite ubutunzi kugira ngo babugundire kandi twabonye ko kubugundira uravumwa iki wa muvumo ngo nimubishobora mutegeke ikijyanye n'amafaranga cyose maze bitume abagabura babo bagira kurarikira no guhangayika ibi bizaca intege umurava n'ishyaka byabo murwane uko mushoboye kose mutume kwifuza no gukunda ubutunzi bw'isi biba ari byo biyobora imico yabo igihe cyose bazaba bayoborwa n'iyi mico agakiza n'ubuntu bizagwabira mubagoteshe ibireshya amaso by'ubwoko bwose na za aniveriseri n'amakwe na bira byose nyine muri kubona ngo nta kabuza bazaba bacu ntibazaba abacu gusa ahubwo na bwa buryo twanga urunuka bari kuzakoresha bakayobora abandi mu ijuru buzaburiza buzaburiramo ngo nihagira abagerageza gutanga muzabateze ubugugu kugira ngo batange baguna mwabyumvise nugiye ngo agiye gutanga icyacumi atanga ikitagize gute ikidashyitse kugira ngo avumwe iki avumwe wa muvumo ngo nabonye satani asohoza imigambi ye neza igihe abagaragu b'Imana bateguraga amateraniro satani n'abamarayika be babaga bahari kugira ngo babere inkomyi uwo murimo akomeza gushyira ibitekerezo bitandukanye mu ntekerezo z'ubwoko bw'Imana yerekeza bamwe mu nzira imwe naho abandi akaberekeza mu yindi agahora yuririra ku mico mibi iyo yose irangwa mu bizera agakangura kandi agahagurutsa irari n'iruba rya kamere yabo iyo satani abonye imitima yabo irimo kwikanyiza no kurarikira arabasanga Imana iturinde imigambi y'umwanzi arabasanga akajya akabajyana iruhande maze agakoresha imbaraga ze zose kugira ngo abarohe mugushayisha mu byaha bikunda kubibasira ngo umuntu w'Imana ubuntu bw'Imana n'umucyo w'ukuri bishobora gukuraho kurarikira no kwikanyiza byabo byakanya gato ariko iyo batanesheje burundu iyo batari munsi y'imbaraga ikiza satani arabinjirana maze agasigingiza ihame ryose ryiza
n'ubugwaneza bityo bagatekereza ko basabwa ibintu byinshi byinshi cyane bacogora gukora bacogora gukora neza kandi bakibagirwa igitambo gikomeye Yesu yatanze kugira ngo abacungure bave mu butware bwa Satani no mu buhanya bwo kubura ibyiringiro Imana yifumvise imigambi Satani adufiteho ariko Imana yiratugira inama ko dukuye kugira gute ari ikira gitabo tubahaye turavuga ngo ni inama ikomeye y'iki iyi nayo ni inama ikomeye ya Satani yicara avuga ati nibaramuka bagiye batanga kimwe mu 10 n'amaturo bazabona imigisha kuko hano muri Malaki babitubwiye ngo nuramuka utanze kimwe mu 10 n'amaturo ngo ngaho bingeragereshe ngo urebe ko nakugomororera imigomoro ya hehe ukabura aho ugira ute ukabura aho uyikwiza hano bavuze ku murongo wa 10 ngo nimuzane imigabane ya kimwe mu 10 ishyitse mubishyira mu bubiko inzu yanjye mubishyira mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya ngaho ni mubingeragereshe ni ku Uwiteka nyiringabo bavuga murebe ko ntazabagomororera imigomoro yo mu ijuru nkabasukaho umugisha mukaburaho muwukwiza ngo azahana n'indyanyi ziduhura iyi mugambi mwiza mu nama y'Imana Satani arashaka ko tutagira gute tutawugeraho ariko kubw'urukundo rw'Imana mu muryango twize uburyo tubangamirana ariko noneho niba twarafashe icyemezo cyo kutazongera kubangamirana noneho tukwiye no gufata icyemezo cyo kutabangamira iki Imana nayo iratubwira ko iki cyaha ni turacyongera mu bindi tukwiye kwihana mu muryango niba twicaraga ntitubashe gukiranukira Imana muri kimwe mu 10 n'amaturo ni ukuri mushyigikirane ari umugabo ari umugore ari n'umwana mushyigikirane ku buryo dufata icyemezo cyo kurwana tunesha tugashobozwa kubona iyi migisha y'Imana iratubwira ngo ngaho bikore ujye ugerageza Imana uzareba igisubizo uzagira ute uzabona igisubizo cyiza ahangaha batubwiye ijambo rikomeye naryo ryanejeje ku ipaji ya 39 hari amagambo yanejeje baravuze ngo gutanga unezerewe mu murimo uheruka amagambo mukeneye kuyumva ngo mu gihe giheruka ngo mbere y'uko uyu murimo urangira abantu bazatanga ibihumbi byinshi by'amafaranga banezerewe ngo bazatanga iki afite mukuru wanjye najya mubwira iby'icyacu makambwira ngo ujye ugitanga ni wowe ugifite amagambo ari ntiwayambwira uyu mwanya ariko nagiye kubona mbona ku kazi wabo baramuhagaritse naho murabyumva bamuhagaritse kuri Imana izi ubwenge tubivuga gutya bakabikubwira neza ukanga kubyumva ariko buriya ngo kubera igukunda izemera unahombe ariko ikubone naho murabyumva ariko reka twemere tutarahumba twumvira Imana tutaragira gute noneho namubwira ngo giye atanga nimwe muyafite ariko buriya abo ntayo yari afite kandi afite akazi kandi twabonye ko niyo waba uri umukene n'ukuri kibonye cyose ubigize umuco n'ukuri wagira umugisha na ya yandi yazunguka ukayoberwa uko bigenze noneho bamuhagaritse cyumweru cya mbere aravuze ati Mana we bambabariye bakansubiza ku kazi ati noneho nacyo ntanga icyacu yamaze ibyumweru bibiri yicaye mu ndikosora ry'Uwiteka yicaye atazi ko bazamuhamagara agiye kubona abona baramuhamagaye noneho mu kumuhamagara bamugize umukozi w'indashyikirwa bamuhemba n'ibihumbi 200 by'uko yitwaye neza noneho kandi twari tugeze mu gihe cy'ibirundo umva yatanze icya 10 aranarunda ubu ngubu bishimira Imana ni ukuri reka mbabwize ukuri simpagaze hano kubaryarya narabigerageje ndabibona iyo ugerageje ugatanga icya 10 nta buryarya Imana ikugirira neza kuko yabivuze mwaba murabyumva none hano ngo abantu bazatanga ibihumbi byinshi ngo bagize gute bababaye murayibagiwe ngo mu gihe giheruka mbere y'uko uyu murimo urangira ese wabaye umwe na muri uyu nguyu ngo abantu bazatanga ibihumbi byinshi by'amafaranga banezerewe ngo maze babizane ku ruhimbi ngo babizane ku ruhimbi abagabo n'abagore bazumva ko
ari amahirwe akomeye bagize yo kugarura yo kugira uruhare mu murimo wo gutegurira imitima y'abantu guhagarara bashikamye ku munsi ukomeye w'Uwiteka. Akubu ntago waba muri abafatanya bikorwa murabishaka Imana ibidushoboze pe. Ngo kandi bazatanga amafaranga ibihumbi n'amagana n'amagana bishimye nk'uko bimeze muri iki gihe. Natwe twabatubeshye twe. Natwe turatanga twishimye ariko niba utarimo harimo ababikora. Sibyo? Ariko ndashaka kubamo nawe. Ufate mu mugabane ubuhanza barimo barakora amakoperative barangiza babona bunguka bakajya kurarikana bene wabo ngo baze bagire gute. Kunuje muri koperative y'Uwiteka. Nukuri niyidahomba, mwisi zirahomba bagafunga bagatwara imitungo y'abantu. Ariko koperative y'Uwiteka ntigira iti. Ntagihomba, nukuri nihomba uzaza ubimbaze. Ariko nzi ko mu ijuru hari Imana igize gute. Ariko ishobora kuguhomba ishaka kugukebura. Ngo aho kugira ngo iguhombe yaguhombanye. Mu murabyumva? Reka tujye mure neza tutarahura n'iki. Tutarahura n'ibibazo. Hari andi magambo yanejeje muri iki gitabo nashimye Imana nasanze hano mu kiga, ariko ni amagambo yanshimishije cyane numva nshaka ko tuganira. Ni ukuri kugira ngo dusobanukirwe muri iyi nama kuri iki gitabo cy'inama y'ubusonga ku ipaji ya 29. Ni amagambo akomeye, baravuze ngo aho Kristo atuye harangwa n'umutima wo kugira ubuntu. Aho Kristo ageze ati harangwa n'umutima wo kugira iki? Kugira ubugugu. Ntabwo Kristo azaba birimo. Aho Kristo atuye, uzi ko wakemera ukaburara mugenzi wawe akarya? Nasomye amagambo akomeye mu gatabo k'umugenzi, baravuze ngo mu Kristo amaze guturwa umutwaro, ngo yaravuze ngo icyo Imana yansaba cyose niteguye kugikora kugira ngo umunyabyaha akire. None Imana iragusaba kugira ngo ube umufatanye bukorwa n'itorero, icyo bagusaba ugikore kugira ngo izina ry'Imana ryererezwe kandi abanyabyaha bakire. Tukagira gute? Tukabyanga. Ariko uyu munsi turahita tubyemera, sibyo? Turabafatanye bikorwa n'iki? Baravuze rero ngo iyo urukundo rutagira amakemwa rw'Imana ruri mu mutima w'umuntu rumukoresha ibitangaza. Ngo urukundo rutagira amakemwa ruri mu mutima w'umuntu rumukoresha iki? Nana bari hanze bakora ibitangaza rurimo. Reka twumve. Ngo Kristo atura mu mutima w'umuntu umwizera maze agahinduka nk'isoko y'amazi adudubiza. Murayire bimwe aha hepfo. Se kuzuba arakama. Murumva umuntu w'Imana uko aba ameze, ngo ahinduka nk'isoko igize gute? Ntabwo ibimurimo, ntabwo ibifasha abandi bijya bibura. Ahinduka nk'isoko igira gute? Uzi ko ushobora kumuburaho bino bitunga umubiri ariko akagufasha mu bitekerezo, kuko muri we ahora ari isoko idudubiza. Ntabwo wamugeraho ngo ubure isoko yagufasha. Ntabwo wamugeraho ntarajyagira n'amazi ashyushye. Wari wajya inyota yari yakwica ukajya kunywa amazi ukumva arashyuhiranye. Ariko uyu muntu w'Imana ahora afite isoko ifutse, araguha ukanywa, umugeraho ukumva uraruhutse. Imana iduhe kuba abantu b'Imana by'ukuri, tube isoko idudubiza, tubere abandi umucyo, tubere abandi umunyu. Imana ibidushoboze. Amagambo yanejeje cyane. Ngo Kristo atura mu mutima w'umuntu umwizera, ngo maze agahinduka nk'isoko y'amazi idudubiza, ngo kugeza mu bugingo buhoraho. Mwavuga ngo iki? Hano baravuze ngo amahame abakristo bakwiriye kugenderamo azahora agaragazwa mu bantu iteka. Ngo amaki? Amahame. Turimo turiga amahame 28. Nubwo ntazayasoza ariko nzagerageza. Ni ukuri nuva mu mahame ntuzigere uvuga itorero ry'Imana ngo ryabaye Babuloni. Uzisuzumisha amahame. Muba murabyumva? Nusanga utayagenderamo ni wowe uri iki? Ni wowe uri Babuloni. Niyo mpamvu bavuze ngo itorero ry'Imana ntirizigera rigira iki? Ryitwa Babuloni. Ayo magambo ningira umugisha nayo tuzayaganiraho. Baravuze ngo amahame abakristo bakwiriye kugenderamo azahora agaragazwa, agaragarizwa mu bantu iteka. Amahame akorera mu muntu w'imbere
azagaragazwa mu nzira igihumbi. Ngo amahama akorera umuntu wa hehe? Ngo umugore Imana izamurinda ibyago bingana iki n'umukobwa izabarinda ibyago igihumbi. Noneho amahame y'umuntu w'Imana azagaragarira mu nzira zingahe? Igihumbi shuti yanjye. Ngo ya Kristo atuye mu mutima w'umuntu abameze nk'iriba ry'amazi ritazigera rikama. Amina. Murabyumva? Iyo atuye mu muntu abameze nk'iriba ritazigera rigira gute? Imana idushoboze. Ngo igihe umutima wamaze kwezwaho icyaha, Kristo yimikwa muri wowe. Amina. Maze akaganza ku ntebe yari yicawemo no kwikunda no gukunda ubutunzi bwo mu isi. Iyo Kristo atuye muri wowe yirukana bino bintu byo kwikunda byose. Ngo icyo gihe ishusho ya Kristo igaragara mu maso y'umuntu. Ishusho ya Kristo igaragara he? Yaminganyari kagenda. Ibyo nababwiye ngo abagabo ngo nibo tuzareba. Buriya nawe ufitemo uruhare kugira ngo iminkanyari ize. Ishusho ya Kristo niba muri wowe izagaragarira abantu bose. Imana idushoboze. Ngo umurimo wo kwezwa ukomeza gukorwa mu bugingo bw'umuntu, mu bugingo bw'uwo muntu, ngo gutsindisha, kwitsindishiriza kuvanwaho, ngo bigaragara ko yambaye umuntu mushya. Gukiranuka no kwera nyakuri bisa n'ibya Kristo biba bikaremerwa muri we, bikaremerwa muri wa muntu wakiriye nde? Wakiriye Kristo. Hano bavuze andi magambo asoza baravuga ngo gutsinda irari ryo kwifuza ubutunzi. Ngo abatunzi bari bakwiriye kwegurira Imana ibyo batunze byose. Ngo kandi umuntu wejejwe n'ukuri akezwa umubiri, ubugingo n'umwuka, nawe azegurira Imana ubutunzi bwe kandi azahinduka umukozi wo kujya gufasha abandi. Twarakijijwe kugira ngo n'abandi bagira gute? Kugira ngo n'abandi bakizwe shuti z'Imana. Imana yo mu ijuru itugirire neza. Hano ku ipaje na none ya 32 hari amagambo avuga ngo gutanga bitera umutima kwaguka kandi bikunga umuntu na Kristo. Ngo gutanga bitera umutima kugira gute? Kwaguka kandi bikunga umuntu nande na Kristo. Amagambo aranejeje. Ngo amaturo yatanzwe n'umukene akayatangana umutima wo kwigomwa. Uriya mukene we ntiyari ayakeneye ariko yatangana umutima wo kugira gute? Agamije gutera inkunga umurimo wo gukwirakwiza umucyo w'ukuri gukiza. Ntabwo azaba umubavu uhumurira Imana neza n'impano yejejwe yemerwa nayo gusa, ahubwo icyo gikorwa ubwacyo cyo kurambura ikiganza gatanga gituma umutima w'utanga waguka kandi ukarushaho gukomatana n'umucunguzi w'abari mu isi. Yitangiye amasenge angahe? Abiri. Nutanga ubikuye hehe? Ku mutima nta buryarya. Nshuti z'Imana ndabingingira gusaba Imana ikadukuramo uburyarya mu mitima yacu. Ngo uwo yari umutunzi ngo nyamara ahinduka umukene, uwo ni Kristo ku bwacu, ngo kugira ngo mu bukene bwe adutungishe. Amena. Ngo gutangana ubushake kandi unezerewe. Umwuka wo gutanga wa Gikristo uzarushaho kugwiza imbaraga nuramuka ubimenyerejwe. Kandi ntibizaba ngombwa ko abantu babanza guhwiturwa mu buryo butari bwiza. Ni ukuri dukwiye gutanga tutabanje kurusha abayobozi. Abayobozi bahagarare hariya bavunike bagire gute? Ukwiye gutanga ubikuye hehe? Ndaje mbereke agaciro uzamenya. Ni ukuri Kristo ature mu mitima yacu adushoboze. Abantu bose bafite uwo mwuka, dore ko ari wo mwuka wa Kristo, bazajya batambukana ubushake kandi banezerewe, maze bashyire impano zabo mu bubiko bw'Uwiteka. Bazajya batambuka bishimye banezerewe, maze bashyire
impano zabo mu bubiko bwande bw'Uwiteka. Iyo bahaswe n'urukundo bakunda Kristo n'imitima y'abantu yapfiriye biyumvamo umwete ukomeye wo gusohoza uruhare rwabo bakiranuka. Ahangaha banoreye icyiciro cy'ubusonga. Ubwo banoraga buri icyiciro cy'ubusonga kirimo ibintu bitangaje. Ari icyiciro abantu benshi tutazi, sinzi, reka nyibabaze numve. Imana n'umurage murakizi, abantu basobanukiwe impano n'umurage. Iki cyiciro cyarantangaje cyane. Iyo bavuze ku busonga, twebwe twigumira kuri zira nkingi enye, ariko n'impano irimo da. Ariko hano baratubwiye ko impano n'umurage, buriya reka mbabwize ukuri, Imana yacu ni nziza. Buriya hari ikintu dukora, dutanga icya cumi n'amaturo, ariko nk'umuntu akicara muri we agatekereza ati nyamara ngomba guhira itorero iyi meza. Ni impano abazaniye iki? Umuntu akavuga ati nanjye ndatwara iki gitambaro. Ni ukuri, twaguke dukure. Nanjye ndatwara iki? Iki gitambaro. Ubutanze impano hehe? Mu itorero. Umurage mukeneye kuwumva. Umurage subwo ntimubyumva. Iyo umuntu agiye gupfa arakoranya abana bakagira ati akabaraga. Ntabwo rero buriya wari ukwiye kuraga abana bawe utararaga itorero. Birumvikana? Buriya ngo twahuye n'akaga gakomeye cyane. Buriya ngo ushobora gusiga ibintu byawe, muzanabirebe koko. Hano mubiranditse, ndimo ndabivuga kuko narabisomye. Baravuze ngo ushobora gufata ibintu byawe usize ukabisigira abana bawe bagasigara babiryaniramo. Niko bimeze? Babiryaniramo. Ngo uriya ni umuvumo batewe n'ababyeyi babo. Ngo ariko iyaba umubyeyi yajyaga afata ibintu bye afite, kuko nawe si ibyo yabiragijwe n'Uwiteka, wajya kuraga ukaza ugakuraho igipande ukicaza abana ukabwira ati iki gipande nacyo ni icy'Uwiteka. Ukagiha iki? Itorero. Warezi ibisigaye ukagira gute? Ukabibagabanya. Ba bana bagira umugisha, nabo basaza nabo bakaraga abana babo, nabo basaza bakaraga abana babo. Twebwe rero twagize umugisha mukeya wo kutabisobanukirwa, ntitwabasha kugira gute? Kubiraga abana bacu. Wavuga ati uyu munsi ko nkodesha, ubundi urabimbwira se ngo bimarire iki? Ntabwo babikubaza ukodesha, barabikubaza wowe uzajya kwicara uraga iki? Ese ukodesha wo ntakiri icyo azaraga abana be? Birashoboka? Birashoboka iyo ufite umutima ukunze, umutima urimo Imana mbere na mbere Imana. Ako uzaba ufite kose uzabanza uraga abana bawe Imana. Nubaraga Imana, abana bawe bazagira umugisha. Murumva tutarahemutse igihe kinini? Yego, ngira ngo murabyumvise. Ikintu gito wangiye gusorezaho ku ipaji ya 71 hari amagambo yanejeje ako gisinga itorero reka yangaya nayo ndayabonye, ariko ndasoreza kuri iriya 71. Baravuze ngo umwijima wazanywe mu matorero. Amagambo yambabaje ku ipaji ya 81 niko havuga ngo ubu bujura bwo kwiba Imana ibyayo bukorwa n'abakire n'abakene, ngo nibwo buzana umwijima mu matorero. Kwiba iki? Kimwe mu icumi ni iki? Amatura nituzana Imana, nituzana umurage. Ibyo byose ngo bizana umwijima hehe? Mu matorero. Ngo kandi umugabura ukorana nabo ariko ntabereke mu buryo busobanutse ubushake bw'Imana, nawe acirwaho iteka rihwanye n'iryabo n'iry'abayobora, ngo bitewe n'uko yirengagiza inshingano yahawe. Ngo murabyumva? Bivugiye imbere y'iteraniro. Nimukiranukire Imana mubone umugisha. Ngo ariko umugabo uzahagarara ahangaha ntabibabwire, nawe utazabikora azahanwa igihano nk'icyo uwanze kubikora. Nubwo nabisobanukirwa ariko simbibabwire. Mwabonye ko ari icyaha cy'abantu b'iki? Cy'abantu b'Imana. Naranatangaye, ntabwo ari icy'abandi bantu, ni icy'abantu b'iki? Imana iturinde, kandi ni ukuri tubibwirane twese tuve mu cyaha, tuzaragwa ubugingo buhoraho. Aha paji ya 71 niyo mbabwiye ngo ngiye gusorezaho. Baravuze ngo
ngo gutanga ubusabusa. Gutanga ubusabusa baravuze ngo ndavuga kuri gahunda yo gutanga icyacumi. Ngo mbere gukuntu ari ubusabusa mu bitekerezo byanjye bashyizeho agatangaro. Ngo mbere gukuntu iyo ugereranije usanga ari utuntu duke cyane. Ngo mbere gukuntu ari uguta igihe kugerageza kugiha agaciro ukoresheje amategeko ngenderwaho mu mibare. Igihe amafaranga n'urukundo tugereranyije n'urukundo Imana yadukunze ndetse n'igitambo kitagira akagero kandi kitarondoreka. Icyacumi ukigereranije na Kristo mbega ubusabusa. Icyacumi ukigereranije nandi. Ariko reka mbabwire, sinzi umuntu umwe wigeze kutubwira ngo we aho kugira ngo atange icyacumi atanga icyenda agasigarana icyacumi. Aha ararahiye ngo mbega ukuntu ari ubusabusa. Ubugereranyije n'icyo Kristo yagize gute? Birambabaza rero noneho uwicara hano muri iri teraniro nawe ataragira gute? Ataragira ku rwego rwo kumvira ijambo. Niyo mpamvu mbabwiye ngo ari abashyitsi badusura nabo bakeneye imigisha ku Uwiteka, ari twe bizera natwe dukeneye kongera kuvugurura ni ukuri umubano tubanye n'Imana. Ahubwo ari umuvandimwe wegeze kumbwira ati njye iyo bavuze gutanga icyacumi numva nakwiterura nkishyira mu gaseke. Imana ikanjyana wese. Murimo murabyumva? Reka dukiranukire Imana tubone imigisha Uwiteka yadusezeraniye. Imana y'amahoro itugirire neza. Kandi ni ukuri ihe buri muntu wese gufata icyemezo. Ndakubwira natinye Imana yavuze ngo wa mugore uzabyara ubabaye. Albertine ndababara uyu munsi mu kinyejana tubona tureshya gutya. Ariko nshimira ko Yesu yemeye ko dusobanukirwa ngo nuko dufite ubu busembwa bw'uyu mubiri ngo ariko yadukirije imitima yongera kongera kugarura ishusho yayo muri twebwe. Nubwo dufite buno busembwa bugaragara bwo ku mubiri turi bagufi gutyo ariko tuzarya ku giti cy'ubugingo tureshye na Yesu. Nukuri ndabingingira kugira Kristo mu bugingo. Bizagutera kujya witanga wumve n'ibyo bagusabye bikeya kandi nushaka gukorera Imana izajya iguha n'icyo gutanga. Nsoreze ku gatekerezo kamwe k'umwana w'umusore ngo yari aryamye nijoro agiye kubonabona Yesu avirirana amaraso ya mahwa yari yambaye mu mutwe. Arimo amwitegereza ngo yumve ijwi rimubwiye ngo dore icyo nagukoreye ngo none wowe wankoreye iki. Umwana yaraye arira ijoro ryose. Arangije aravuga ati semana kuba warampfiriye ukamvira aya maraso angana gutya ukababazwa umubabaro ungana gutya ubu nkanjye nagukorera iki. Umwana ngo yarabyutse mu gitondo afata urugendo rw'umunsi yirwa agenda agiye gushaka icyaha Uwiteka. Ako ushaka guha Uwiteka aguha icyo umuha. Yageze mu nzira ngo mu masaha ya saa kumi agiye kubona toragura ni nka zahabu kuko baryise ngo ni isaro ry'isimbi. Ni nka zahabu ayitoye arangije arayiza ararira. Amaze kuyibona ararira aravuga ati mbese Mana iyo umuntu ashaka kugira icyo aguha nawe urakimuha. Yarafashe ya zahabu arangije aravuga ati Semana nayihande ngo ayishyiriye pasiteri. Ayishyiriye pasiteri aramubwira ati uyintangire mu ijuru. Pasiteri ngo aramureba aravuga ati wa mwana we kuri umukene reba zahabu y'uyu munsi wajya ukagurishaho nibura ugasigaranaho makeya akakugirira umumaro. Umwana yaravuze ngo nashatse icyo mu Uwiteka arakimpa none ubwo akimpaye azampa n'ibindi ariko iri saro ndaritanga. Mu cyumweru cyo gusenga muri aka gatabo baduhaye hari umwana w'umuhungu ngo yaragiye amaze gusobanukirwa n'icyacumi arangije aragenda aroba ifi. Arangije afata ifi imwe arayizana ayijyana kuyitangamo icyacumi. Baramaze ati izindi cyenda ziri hehe? Ati zisigaye mu mazi. Nabanje kuzana icyacumi cy'Uwiteka ndasubireyo kujya kuzitora. Ariko murumva kwizera ni ukuri. Nimwizere tugirire Imana icyizere ibyo yavuze bizasohora. Ku bagore bo numva tubyumva neza. Umugore wariwe n'igise arabyumva neza igihe byavugiwe kugera uyu munsi. Niba Imana ivuga ngo nubikora ndakugirira neza bigerageze ku Mana urebe icyo Uwiteka gukorera araguha umugisha. Ndabifuriza umugisha uva ku Uwiteka. Ibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Amen.